Mwipfizi yagerwa ivugira mu gituza gituma nyikunda yananiye abagamba. Mure wararaye, mure wararaye. Baramumbya ni umuhungu rwagore wagomba kubifatira gatara gituza. Mure wararaye. Anshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, kumwe mumaze kutumenya ko tugira gutya tukabazanira abatumirwa tukabasurira abantu batandukanye cyane cyane nyine ibijyanye n'umuziki, ibijyanye n'umuco, ibijyanye n'iyobokamana n'ibindi byose nkuko tugenda nyine tubavangira ibintu ngo mukomeze kwishima. Uyu munsi rero twanyarutse maze dusura iriba ry'umuco, baraza kubibasobanurira mu kanya. N'abantu mubona imbere yacu kabisa bafite forume na faruse na fresheri, murabonamo rwose abagabo b'intarumikwa. Mu kanya gato tugiye kuza tuganira nabo. Rero reka dutangire maze batangire batwibwira nyine kugira ngo tuze tugirana nabo ikiganiro. Bakunzi ba Iyobokamana TV, nkuko twababwiye nyine yuko twagize gutya tunyarukira mu iriba ry'umuco maze turabasuragira kugira ngo tuganire nabo. Reka rero dutangire nyine tuza tuganira, batangira batwibwira duhereye kuri uriya mugabo wambaye ikositime. Ndatekereza ko ashobora kuba ari we ubarangaje imbere kugira ngo tuze tugenda tuganira, ariko abantu badukurikiye bamaze kumenya ni bande turi kumwe. Ndabashubuje inshuti bavandimwe, nitwa Shimyumuremyi Justin, ni jyewe umuvugizi w'iriba ry'umuco nyarwanda. Rikaba rero rihuriyemo aba MC, abayobora ibirori, abavuga amazina y'inka, ndetse kandi n'abasaza basaba bakanasabwa abageni. Twakomeje ku ruhande rwawe. Nitwa Pole Aimable, nkaba ndi umubitsi w'umutungo w'iriba ry'umuco nyarwanda. Murakoze cyane. Nitwa Gatete Jean Claude Ruhamanya rw'umuhungu, nkaba ndi nungirije uyu mugabo mwamaze kubona mu ndimi z'amahanga ngo ndi vice perezida we. Nitwa Narambe Timote, nkaba ndi umunyamabanga w'iriba ry'umuco nyarwanda. Urakoze cyane. Je nitwa Rwanamiza, nkaba ndi inshuti iriba ry'umuco nyarwanda, ariko nkaba naraciye igihe nari umujyanama, ariko inama zihoraho iteka. Ati nari umujyanama, inama zihoraho iteka ryose, ndacyari bye. Turi kumwe rero n'iriba ry'umuco. Amakuru yanyu? Amakuru yacu ntabwo ari mabi mu by'ukuri. Twagiye rero kwibagirwa umuntu uri hariya ku ruhande wegereye igisoro, mu kanya mugiye kudusobanurira ibyacyo.
reka nawe twatwibwire kugira ngo dukomeze dukomeze. Murakoze cyane, ndi Nkwakuzi y'ikirenga nk'ibisanzwe, umwambari w'umuco nyarwanda, umunyamuryango mu iriba ry'umuco. Twagiye rero noneho tuganira, twabazaga ati amakuru yanyu hano mu iriba ry'umuco mukora mute, mumaze igihe kingana iki mukora, abadukurikiye bari buze kuba interese ku bintu byanyu gute, niko mugiye kugenda mubidusobanurira kugira ngo mubikundisha abantu bamenye nyine iriba ry'umuco imikorere yayo. Murakoze cyane, iriba ry'umuco nyarwanda mbere kucyo warumbaje uti mwatangiye ryari. Twatangiye ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 2017. Aho niho twabishyize mu bikorwa, ariko igitekerezo cyo cyatangiye kera. Gusa icyo gihe noneho turahura kandi duhuza imbaraga, dukorera hamwe, ndetse kandi twatangiye twitwa abasangirangendo, nyuma tuza kwicara dushaka izina ritwizihiye twahuriraho, dusanga twakwitwa iriba ry'umuco nyarwanda. Aha rero nyine mwaribonye niho dukorera, kandi mu by'ukuri naho urabona ko hagaragaza umuco. Nureba urabona hano ku ruhande hari insika, uraza kubona uruhimbi, ndetse kandi urabona uburyo bino bikuta byacu bitatse, haragaragaza umuco. Urabonamo abashi, urabonamo ibigongo, urabonamo imiraza. Mu by'ukuri ni iriba ry'umuco nyarwanda twishyize hamwe kugira ngo dusigasire umuco. Usibye kuba uri perezida cyangwa umuvugizi w'iriba ry'umuco nyarwanda, ni iki ukora ubundi mu bisanzwe? Bavuze ko hahuriyemo aba MC, abakirigitananga, abantu batandukanye bakora ibintu bifite aho bihuriye n'umuco. Wowe rero nka perezida ukora iki mu bisanzwe? Ubundi mu bisanzwe ngende enjeniyeri nize ibijyanye n'ubwubatsi. Wize ibijyanye n'ubwubatsi? Ndavuga mu muco nyarwanda noneho w'ibyo ngibyo, uri MC, uri urakoze cyane. Mu bijyanye n'umuco nyarwanda njyewe nyobora ubukwe, ariko rimwe na rimwe nabwo urabona niyo yayo uruhara rugeze mu gitwariro, ahubwo rwose mba n'umusaza ngasaba umugeni cyangwa nkanamusanga. Ikindi nacyo no kuvuga amazina y'inka nabyo ni inganzo yanjye, ndi umusizi, njya nkora n'imivugo, ariko cyane cyane vuga ku nka. Yemwe mfite n'igisigo n'amahamba nakoze, nkagira n'amazina yanjye bwite. Umuntu udukurikiye aravuga ati Jo ntudubeshye, uwo muntu ataragira kimwe muri ibyo akora, byibuze wenda ngo atwenterese muri ibyo bintu avuze akora, ntabwo turi buze kwemera. Wavuga ku muvugo gatoya, waba hari ijambo wenda cyangwa amagambo ukoresha iyo uyu bukwe wenda yaba ameze nk'igisingizo, shaka ikintu kuri ubundi wemeze abantu bakurikira benshi cyane bakurikira Iyobokamana TV. Ubundi mbere yuko mvuga inka genda banza nkivuga, ubwo kugira ngo batagira ngo ni inka irongoye izindi. Njyewe ndi nkubito y'ikezi ishongoro ry'ubukombe ntambuka nabaganiza, naho tuyirute nkiri umutavumgira ukansenga imisaka nkazira icyambwe mu minwa. Ndishimye umuremyi wa bizi yaremye bya muhinda ngiga wa kabanda ka rusine rwa mahembe wa mupfumu wa ntare. Zirimo bihogo byahogoje abashumba ukagira amahembe arameza, ururambanirwa kwisukira kirazira. Turimo inyamamare muzoge inyamibwa rutajogwa inyanja itavogerwa idakagwa n'intundo ndeyogeye i Rwanda. Nirwiyamirira mu nkuku inkuba ihindira mu gicu rwa mirindi ya ntari n'abangira y'inteko yahize ibigarama mwibabo. Urakoze cyane. Mwamwumvishe rero, iyi ni intore nyine izigongoje imbere, ati MC ni mvuga amazina y'inka, nkora n'ibindi byinshi. Ngira ngo mwabyumvishe rwose ko ntari kubabesha abantu nasuye, muri buze gutaramirwa nabo cyane kandi muraza kunyurwa nk'uko babitangiye. Ku ruhande rwawe hari undi mugabo uruti ruto, niba ariko bavuga mu kinyarwanda cyanyu. Reka rero nawe aze nyiratubwira kuba umubitsi, ukora iki ubundi mu bisanzwe nyine mu bijyanye na ba bantu batubwiye, aba MC, abahanzi b'umuco nyarwanda, abakirigitananga n'abandi, wowe noneho rero ukora iki? Urakoze cyane. Reka nifashishe mu ndimi z'amahanga bakunze kuvuga ngo ni MC, Master of Ceremony. Ariko ubusanzwe twebwe nk'abambari b'umuco tuvuga ngo ni umusangiza w'imisango cyangwa umushinga jambo. Ni uwo murimo nkunze gukora cyane,
mu bijyanye n'imisango ndetse no mu bindi birori bitandukanye hirya no hino, ariko kenshi na kenshi ushobora kubivuganya ukaza gusanga hari abantu bakwandikiye bavuga bati uwo ni umusaza pole pole dukunze kumumenyera no gusaba no gusabwa njya mbikora inshuro nyinshi kandi neza. Abadukurikiye baravuga bati turashaka siroga, umuntu wese uri hano ari buze wenda mbategure ari buze gukora siroga, uyu we biramworoheye afite inanga ye hanga hano mu Kirigita nanga wubatse izina cyane, n'abandi baragenda badukorera ibitandukanye. Urakoze cyane. Abantu kenshi na kenshi bakunze kumenyera muri MC ntebyansetsa cyane nk'iy'ababyeyi rimwe na rimwe bagundaguranye ariko byiza cyane, dore ko ngo bakirana baziranye baberekana n'utwobo. Pole pole ntarakuvaho, ni gute ibyo ukora kuba uri MC ukaba ukunda kwita ku muco, ubihuza gute n'indangagaciro za gikristo cyangwa nk'umukristo bikumariye iki? Urakoze cyane. Ubusanzwe mbere y'uko unakomeje ku bijyanye n'umuco, ubundi umuco ni iki? Aho twanabyibaza. Naringiye kukibaza ahubwo. Urakoze cyane. Ihereho ugisubiza. Umuco ni iki? Umuco ni imigenzo n'imigenzereze y'itsinda cyangwa se rihuriweho n'abantu benshi cyangwa igihugu muri runo. Ubusanzwe niyo tugiye no muri Bibiliya akenshi na kenshi reka nanagaruke mu bakunda no gusaba ugasanga byanabagoye. Buriya ushatse wasabira muri Bibiliya ugasabira mu ijambo ry'Imana ugacyuza ubukwe utabeshye utanabeshywe, wabikora uti? Usoma mu Itangiriro ibice 34 umurongo wa 12 harahita habikubwira. Kenshi na kenshi mbona abasaza usanga abana bimye abageni, aho muri icyo gice mubwiye haranditse ngo inkwano n'impano bazanyaka uko bizaba bingana kose nzabitanga ariko bashyingira uwo mukobwa. Wajya mu bami bo bagahita bavuga ngo ariko se niyanga kumumpa rwose nzatanga impano z'abakobwa. Urumva ko umuco rero uragenda ukanagaruka muri Bibiliya wasanga kwa Yakobo yagiye gutendera Leya. Niyo mpamvu kubisanisha n'umuco nkanabisanisha n'indangagaciro za Kristo ntacyo bintwara kandi biranyubaka cyane, kuko iyo urebye n'umuco w'Abanyarwanda usanga kenshi na kenshi waravuga kirazira. Iyo ukurikije kirazira y'Abanyarwanda usanga wajya no mu ijuru udapfuye. Murakoze cyane. Ati ukurikiye uramutse ukurikiye kirazira y'Abanyarwanda ijuru warijyamo udapfuye, dore ko kirazira y'Abanyarwanda yiganjemo kubuza abantu ibyaha, kandi n'Imana yanga ibyaha. Nta kindi mwapfa cyatumita kujyana azi ko ari byo koko. Undi mwana w'umusore nawe atangira atubwira ibyo akora mu iriba ry'umuco nyarwanda. Ese ni umwemusi, ese yakora iki kugira ngo tuze tugenda tugana no kumugira igitananga mbona murindiriye muri benshi? Murakoze, kuko ndi umunyamabanga w'iriba ry'umuco nyarwanda, nkaba ndi rwigereza y'intwari rusarika n'ababisha nkaba ubukombe bashimira imyato, rutaruhuka amahina rutwara umuheto w'impangare ku mugongo, iyo warambuwe n'imucaka za migina hirya y'ingerero za Rugenge, rugina ntugenda mu bihunga ruhanika ntambara intanagezaho zirawizihiwe ruzira bwo buhoro uzigurura abagabo, rugomba mu mihigo wanyaze ubutwari, iyo dutaramanye ndawurata uhora ijambo ubwira perezida n'iryabo rutwaza abatari inkotanyi ntibawutwara uhora bitabara indura wayindamutsa y'imikore wazamahanga bawukundira ubwiza, ruhindura ncira ishema ryawo ringana n'imfizi y'inzovu, ruvugiza myambi yavuye mu myanama yatara abatanazi bo mu itegero bayisizanyeho bashaka kuyihindura urubibi, bompa mfite impambara inkuru zivuze ndayivuna, nibwo najyaga impaka n'umukinzi warutungukanye ingabo y'isuri sinayimusandariza hejuru. Amazina yanjye akaba ari Narambe Timote, nkaba ncuranga umwirongi, nkaba mvugana amazina y'inka, muri make nkaba nkunda umuco nyarwanda. Urabona ko ndi mu iriba ry'umuco nyarwanda. Abadukurikiye bati acuranga umwirongi, batutaducurangiye ntabwo twabyemera. Curangira abadukurikiye gatoya utubwire no ku mazina y'inka ho gato umuzikize dukomeze. Umwirongi rero mu muco nyarwanda ufitemo uruhare rukomeye cyane, ko ubundi igisobanuro cyaho ni ikirango cy'amahoro. Bawucurangaga mu ntangiriro y'igitaramo ku mugoroba, bakawucuranga mu mashoka y'inka n'inka zikutse, n'igihe bari kwinikiza nimugoroba umwirongi wabaga urimo kuvuga. Igihe ababyeyi babaga bari guca umugani bacira abana umugani ku mugoroba, umwirongi wabaga urimo kuvuga. Ndagira ngo rero mbacishirizeho
gakeya karibu cyane. mwabyumvise rero uko bawucurangaga mu mashoka y'inka mu mataha yazo n'igihe igitaramo kirimo umwirongo w'abagore kuvuga reka bacishijeho ku mazina y'inka urwankuru nzihizi inkuru y'iwanyu nayimenye mu rugarama rw'iwacu inka zagomwe inyange gerega bakwe ntibagisonza ba nyirabuja baronkorera ruyenda erega baje bambwira ngo inturusu z'iwabo ziba ndende ipfupfu rirasumba umugunguzi amabere n'imitara amahembe n'urujori ntigera intono ku maso nijegeje niya rusine rirabandwa zigahiga mu ndetsi yemwe bakunda inka zino nimuze mugubwe neza yarayiramukiye mu kigundi kibunda cyaramutse intumwa zaramukiye ku nkiko impungu zimuka mu bisabo maze Imana ihumuriza u Rwanda bihogo byahotoye amahembe bya nama ya biheto baramutse rwagikaka mugaburesha n'akaringa mu ngoma ijana inshongore rw'igikaka igitara baragutaje inshongore baragushoza erega uri mwiza nanangabo we zirimo imbonezarubuga yo mu ruganda nkigira umugabo hakagira abanyita rugaya mpunzi twari icumu ry'impangare ku mugongo rubuguze rigeze haraganira ariho inzoga y'imihigo ngo ijye mukubitira abanyaminiho ihuye na ruhezamihigo iyo murezi yicine hejuru nk'ubukombe ya nzoga bita rw'imburira iyo zisomyeho ziraganira iyo wiriwe nta rungu mwamwumvise rwose Timote tutaramira mu akoresheje umwirongi ndetse anatubwira nyine amazina y'inka nk'uko agenda abikora hirya no hino mu birori. Twagiye rero noneho tugeze hano ku ruhande rwanjye murahabona umuntu no mu kirigitananga agiye kudusobanurira gatoya ubundi inanga yari isobanuye iki cyangwa ifite igisobanuro iki mu muco nyarwanda yacurangwaga ryari bigenda gute. urakoze urakaraba kutibanza bitera amazinga rimwe bitaro rwa mudamerika nkabishoza nkeza migo maco rwanishya akajya rugoma no tungana bakanyemera ngibanza wo kubitarwira migongo muto n'intambara intwari imbaza abahungu bankunda mu mihigo bazi yuko nahiganye moko kuko utagira abatwara umuheto batinya mwiki mutasabase byagabonye natabaye kwisiga asubize niyarwaje kujye kutajya twadi ngimubiyo zati yahisaga bwana meza mwenda abatwara mwana murajanuranye nibantu bayumva barwogeje rero umuhanzi rero Rwana Meza ndi umuhanzi Rwana Meza ndi umusizi ariko kandi nkaba umuhanzi wibanda ku muco nyarwanda ukoresha ibicurangisho gakondo ariko n'ibyo abanyamahanga nabyo tutabyibagiwe inganzo yo n'ingari yaba ubukiri gitinanga nkaba n'umwanditsi w'ibihangano byanjye ikindi kandi nkaba ndi gusangiza imisango ku bijyanye n'umuco ndi umwarimu w'umuco ni byinshi cyane nkora mu muco ndi umukaraza ndi intore ndahamiriza ni byinshi cyane ibijyanye n'umuco wabifariza hanyuma wari urasutse uvuga uti ati nanga bayicurangaga ryari nimba nibuka cyangwa uti ese yashibutse ite inanga aho yatangiriye kugaragara i Rwanda
yagaragaye mu bitaramo by'u Rwanda. Inanga cyari igicurangisho cyacurangaga ibwami bagusha umwami kugubwa neza ndetse n'abatware, akaba aribo bacurangirwaga inanga, abandi bazikoreshaga mu bitaramo byo mu rugo iwabo hambere aho. Nibyo cyane bifashishaga, nubwo n'ibindi bicurangisho byabaga bihari ndetse bijyanye n'umuco nyarwanda, ariko naho ngaho yabarizwaga inanga. Ariko ubu rero ntabwo ariko bikiri, kuko burya uko umuco ugenda ukura, uko igihugu kigenda gisagamba, niko n'umuco ugenda ukurana n'abanyagihugu. Ubu siko bikiri, kuko nta bwami bukiriho, hariho ubundi bwami butari iyo shusho. Ubu rero siko turi twe, abo ubu ngubu tubikora mu buryo bugezweho kandi mu buryo budutunze, bugirira akamaro ba nyirabwo, bugirira akamaro abanyagihugu ndetse n'inshuti z'u Rwanda muri make. Uko nabivuga, haramutse hari ikintu ushaka kumbazaho ntakugirira umuzimuzingo, wambwira nkakomeza nkarambura ntacyo bitwaye, ariko ntiyaho nkeka ko ari aho warumbajije, ndetse niba hari ibindi ukeneye uburyo mbikoramo, uburyo bikorwamo. Abadukurikiye baradukurikira bati jo rwose gerageza nyaboneka uwo mukirigitananga mugabanya amagambo cyangwa ngabanya ibibazo byinshi, ubundi adukorere mu murya w'inanga aducurangire, dore ko umurya w'inanga uryohera benshi mu matwi. Bavuga ko uryohera benshi mu matwi cyangwa mu Kinyarwanda ushobora no kubanyura rero turabona inanga iruhande rwawe, nyaboneka nkiza n'aba bantu bakorere mu murya w'inanga kugira ngo tuze dukomeza tuganira, ariko babanje kumva koko ati koko ni umukirigitananga Rwanamiza batuzaniye. Urakoze. Ni Rwanamiza ntabwo ari pirate, ngira ngo basanzwe bazi n'uko inanga ivuga. Iyi nanga rero ubona hano, ukuyibona wageze hano muri iyi nzu, urabona ko harimo ibintu by'umuco byinshi. Iyi nayo niba hano muri uru ruganiriro ndetse no muri kino gitaramo. Ndaza kuyibaza numve ko inyumva, ariko nitanyumva ntumenye ko ari iya Rwanamiza, kubera ko hari inanga nazo ziri mu buryo butandukanye. Hari izicurangwa, hari izo ushobora gutaka, hari n'izo ushobora gutangira wigiraho. Uko rero zishobora kumvikana biratandukanye, mu byiciro nako zisuka. Utaza kuyumva rero itavuga nk'iya Rwanamiza ati uriya ni pirate. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, murumva rwose ko aba bantu bagize iriba ry'umuco nyarwanda turimo tuganira neza cyane. Ikaze rwose, uko tuyumva kose turabyakira, ntabisobanuye neza cyane. Ati iyi ngiyi ni hano mw'iki gikari, ati yaje yaboneka ntibagire ngo pirate. Yibaze Rwanda, Yibaze numve ko iri bunyuma nk'umunyarwanda, nk'umunyarwanda wirwa amashuri. Nzaninde mwana wa mama, twiture mashari waruvuza cyuma rwase muzigurura, ise muzigura nze nzamusabinka, azoyimonda bizi mwana wa mama. Mwana wa mama
Gatete baratira imihigo mu byivugo kabindashyikira amagara rwa rugongo se nkuhubanirwa nkurusha rukinira n'ubukombe bashimira imyato mwene se ruhunda rwa azirumva inyaburi ko bikorera izikimbeshe gunarungwa byazishira buri shotse n'ijukanye ngo atwari Rwanda meze umukiri yitana nkunga na rujindiri na sentore barayiro simve nk'ikindi n'umugore wanjye umugore wo hanze nyira isabo nagiye kumusura nsanga nsubiye kumureba nsanga umukugi w'igikoni yaramumpeje umutetsi w'inkarago yaramumpeje n'urugihimba yaramumpeje uramumumpaye mwana wa mama utsindire iby'uvuba n'ibihibunzo idatabuja n'ingendo nziza mvumbe mugabo yore ntaro Ati bakunzi wa Iyobokamana TV murabona rwose ko iriba ry'umuco badukora igitaramo cyiza cyane. Rwanamiza watangiye gukora ibingibi bijyanye n'umuco cyangwa gukira igitenanga na bira byose nyine wavuze ukora umaze igihe kingana iki muri iyi kariyeri? Urakoze imyaka igiye kuba 15 kuko nge natangiye umuco nkiri mutoya nagize amahirwe mbyurukira ibwana cyangwe ahari hitegera itorera amasimbi n'amakombe niho rero nashibukiye nitorera amasimbi n'amakombe ndi intore cyane ryahamye ndetse nkajya numva n'iriya mikarago yuriya musaza ndetse n'impanuro ze nzamuka gutyo mbyina nza kubyina mu itorero ry'igihugu nserukira igihugu mu bihugu byo hanze nyuma yaho kubera ko kugenda hirya hatandukanye mpura n'abakirigitananga ntabwo urabizi ko burya umuhanzi mwiza yigira ku bandi kandi burya inganzo nikura niho rero naje gutangira kwiga inanga hari muri za 2006 njya mu ishuri ndangije amashuri asanzwe njya kwiga gucuranga inanga nize classique musique sinanga gusa ndetse n'ibindi bicurangisho byose aho nize y'imyaka 5 niga muzike rero nyuma yaho mvuye ku ntebe y'ishuri nibwo natangiye kuba umuhanzi wa nyawe ntangira kuba umuhanzi usohora ibihangano byanjye kuko ubu ngubu ndi gukora umuzingo wa kabiri uwa mbere warasohotse nari mbarasukiye kuri Nyirabisabo kugira ngo nkumbuze abantu igitaramo cya kera ndetse n'intore dutaramanye kugira ngo zize kwizirwanamo ariko mfite umuzingo wa mbere indirimbo barazizi bashobora kuzishyura ku mbuga nkoranyambaga izo ari zose YouTube ni Rwanamiza ndi gukora n'uwa kabiri umuzingo wa kabiri urumva ko inganzo yo nyimaze igihe ibi rero na gucuranga inanga bifatanya no kwigisha abana gucuranga n'abakuru bifatanya no kuyobora imisango rero urumva ko ni imyaka 15 ndi mu buhanzi bwanjye umuzingo yo n'umwe ndi gukora wa kabiri ubuhanzi bwanjye rero mbukorera muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku mugane no hanze y'igihugu cy'u Rwanda yaba ku mugane wa Amerika ya Burayi mu bitaramo hose nditabira ndetse no muri Afrika muri rusange nguko Rwanamiza kuri Rwanamiza umuntu akubakije ngo igisobanuro cy'umuco umuco ni iki kuri wowe? Ni ikintu kigari ariko abantu baravuga ngo agahugu umuco kandi wako umuco nkuko ureya bikomojeho ubundi umuco muri rusange navuga ko ari irangamuntu y'agahugu runaka ni imibereho y'agahugu runaka ni imibereho y'agahugu runaka ni ingiriro yako niyo sura yako niyo shusho yako kuko baravuga ngo agahugu katagira umuco karacika kakazimangana ni ukuvuga ngo igihugu kibaho kubw'umuco kidafite umuco ntikiba kikibayeho nyuma rero yabiri uriya yasobanuye numva ari icyo nakongeraho
kuko byose ni bigari ariko umuco ni mugari ukubiyemo ibintu byinshi cyane ntabwo wabitondagura nyakwigira Imana. turimo dusoza wenda tukuvaho n'ubuhe butumwa wahereza abakunzi b'umuco nyarwanda bari hano mu Rwanda birumvikana ndetse n'ahandi bakaba bakunda umuco nyarwanda cyane cyane bakaba bakunda inganzo nyarwanda cyangwa inganzo ishingiye kuri uwo muco, ubutumwa bw'umukirigitanga Rwanda biza yabahereza urakoze cyane. Ubutumwa nabahereza ni ugukomeza gukunda umuco nyarwanda kandi nanone bagakomeza no gukunda abahanzi babo no kubashyigikira bakitabira ibitaramo runaka baba bateguye kugira ngo babasusurutse ndetse babakumbuze ibyo hambere. Rero nabashishikariza ko mu bitaramo turi gutegura ko bazaboneka bakadushyigikira bakumva ibihangano byacu, ibihangano by'abasaza ba kera bakunda, ubundi tugatarama. Umuco we n'umugari mwabonye ko urakungahaye, rero nukuri mukomeze mudushyigikire kandi nimwitabire ibitaramo turimo turategura, muze dutaramane twungurane kuko burya kungurana nabyo ni byiza. Nibyo buriya baraza kuva imuzingo babasobanurire iby'ibyo bitaramo nuko bajya babyitabira, niko navuga ati baravuga imuzingo basobanure iby'ibyo bitaramo. Perezida twakugarutse ariko mbere yuko wenda tuza ku gitaramo gatoya turabona musa n'abakirigita niba ari ugukirigita niba ari ugukina niba ari ibyo kuko niba ari ugukina nabyo bifite aho bihuriye n'umuco nyarwanda cyane. Iyo ntore iri ku ruhande ntabwo yabashije kuvuga igisoro gihuriye hehe n'umuco nyarwanda niwe mbazi. ubundi mbere ya byose ndi nkwakuzi, nkaba nkwakuzi y'ikirenga nyamuberwa n'inkinde nkizerwa n'ingamba nyir'icumu ry'injunga ryaciwe gucungura uryitwaje, nkaba n'umusizi umwanditsi w'indirimbo, nkaba intore cyane mu kuvuna sambwe, nkamenya no gukina igisoro. Aha rero igisoro mu muco nyarwanda yabaga gikoreshwa iyo abantu babaga barimo gutarama, barimo baganira. Tuvuge urugero ahantu abagabo bataramiye igitaramo nk'uku nguku cyanzitse, hakaba ari gifasha abantu gukoresha mu mutwe cyane kuko igisoro ni imibare, kigafungura abantu umubare, ikindi kikigisha abanyarwanda kuganira. Buri utazi kuganira ntabwo wakina igisoro, nta gifura gikina igisoro. Akaba ari ikintu kigafasha abanyarwanda cyane. Ni bimwe mu byahuzaga abanyarwanda kandi mu byatumaga abanyarwanda berekana ubuhanga bwabo. Hari amarushanwa yo gukina igisoro ajyaba ashobora no kuba ntayagiye kuba vuba. Ni njye uri kubaza muzayitabira cyangwa mujya kuyitabira? Amarushanwa ntabwo ari ukuyitabira gusa ahubwo twe twaranayateguye nk'iriba ry'umuco nyarwanda. Ni ukuvuga wenda tuvuze nk'igisoro wenda dushobora kunyura gake mu nkomoko yacyo y'igisoro mu Rwanda. Ntabwo duhamya neza n'abashakashatsi ntabwo batwereka neza inkomoko yacyo, ariko njye mu bushakashatsi nakoze nasanze gishobora kuba cyarana ari n'umukino wacu gakondo wahimbiwe mu Rwanda. Uraza kumbaza uti kubera iki? Iki gisoro witwa Ruganzu Ndori wabayeho wategetse ahasaga mu mwaka w'1501. Ruganzu Ndori uramuzi, yabaye umwami w'u Rwanda uriya wari warabundiye Karagwe k'Abahinda kwa Nyirasenge Nyabunyana, akagaruka i Rwanda aje kwima ingoma ya se Ndahiro Cyamatare. Ruganzu Ndori rero muri uwo mwaka w'1501 yakinaga igisoro. Twibukiranye ko mu cya 501 yaba Von Gotzen yaba Oscar Bom n'abandi bazungu nta n'umwe wari wagakandagiza ikirenge kuri ubu butaka bw'u Rwanda. Aho ntekereza ko n'igisoro rero cyaba gifite nk'inkomoko mu Rwanda ushingiye kuri ibyo byose. Mu gisoro rero urebye hano hejuru haba ibyo bita kigira ibyo bita imivuno. Nk'uyu muvuno wa mbere nkoze hano bahita mu mutwe, nakora ngaha bakahita mu nteba, nakora ngaha ngakora mu kanganteba, namanuka hasi bakacyita igihuma. Igihuma ibi byose ni ibihuma, ariko hakaza n'undi muvuno witwa rukambura. Twamanuka hasi ngaha nanone hakaza umuvuno witwa ihene. Umuvuno witwa ihene ukoze hano hasi. Hanyuma rero kigira inteba, kikagira n'icyo bita ingarama. Mu nteba bawemerewe gukina usubira inyuma, noneho mu ngarama nabwo bawemerewe gukina usubira inyuma, ariko
ugiye kurya. Iki gisoro rero cyigishaga abanyarwanda bo hambere imibare, cyabigishaga kubara, ariko kandi nanone ku mugani nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, cyatumaga banaganira bakanakomora inganzo nziza cyane y'ubusizi. Bateranaga ubuse, nk'ubu tukaba turimo dukina nkavuga rinda kwica gwirahire murahire. Umugabo utazi kwivuga biragora ko yakina igisoro. Cyigishaga abagabo kwivuga, nuko kandi kikabafasha no kuganira nk'uko yabivuze kare. Igisoro dufite ayo marushanwa yacyo, ahubwo twarayateguye ibirori by'umuco nyarwanda. Azaba ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu, ni mu cyumweru gitaha. Anshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turimo tugenda tunagana ku musozo nyine w'ikiganiro turi kugirana niba n'abagize cyangwa n'abahagarariye abagize iriba ry'umuco nyarwanda, kuko ntekereza ko rimwe abantu benshi batandukanye cyane. Iriba nirigari. Rwanamiza rero yakomoje ati ahubwo te ubutumwa ngenera abantu, ndanabatumira mu gitaramo tugiye kuzahuriramo, ariko kizaba ari igitaramo gikomeye. Na Gatete azaba hari cyane, Gatete cyane. Abantu bose uzaba uhari, Gatete n'abandi batari ko kizaba gikaze. Noneho rero dusoza, perezida atuciye ku mayange nk'uko Rwanamiza yatubwiye ko bari buze kubidusobanurira. Kimeze gute, giteguye gute, kizabera hehe, ku yahe masaha, birasaba iki kukinjiramo, kizaba kirimo bande baba batari hano cyangwa n'abari hano ubakonfirime ko bazaba hari. Ariko Rwanamiza yamaze kubikonfirima byarangiye, kuko yavuze ati ahubwo ndabatumiye mu gitaramo turi gutera. Iyo ngiye kuvuga ko icyo gitaramo ngeje kubera ko icyo gitaramo kirakomeye cyane. Bwa mbere ndagira ngo unyumve, bwa mbere mu gihugu cy'u Rwanda hagiye kuba igitaramo cy'amazina y'inka. Twumvikane nibwo bwa mbere kizaba kibayeho, aho tuzaseruka buri wese mu nganzo y'amazina y'inka, tukaburabuza imyoma, tukavuga amajuri, tukavuga amahamba, tukazicukiriza ku mazina yacu. Tuzaba turi kumwe na Rugeme Ntwaza, baramuzi cyane abanyarwanda muri iyo nganzo y'amazina y'inka. Tuzaba turi kumwe n'uwitwa Maji, nawe ni umugabo uzwi cyane umaze gukora amateka hano mu gihugu. Wa wundi ugira ikivugo aterura agira ati n'inkotanyi y'umuke bitimuranwa umukore mu ikotaniro ry'abahizi. Wa wundi uririmba ivuga ngo Maji twazihetse. Tuzaba turi kumwe na Maji. Ndetse kandi Rwanamiza nawe azaba akiri igitinanga, murabizi ni umuhanga cyane mu kwikira igitara yihamagara ikamwitaba. Rwanamiza nawe nk'uko yababwiye, aho ngaho rwose azaba arimo acuranga inanga, muramuzi cyane, yarazwi. Hanyuma ntabwo ari abo gusa, tuzaba dufite na orchestre izasusurutsa abantu rwose, baririmbire cyane cyane yibande ku ndirimbo gakondo. Muri icyo gitaramo tuzaba dufitemo n'itorero ribyina. Intore zizavuna sambwe, zica umugara, zishinga icumu, zishayaye. Uwo munsi mbega kizaba ari igitaramo gitangaje. Kizabera rero muri Hilltop Hotel i Remera ku itariki 31 z'uku kwezi nyine turimo kwa gatanu kwitwa Gicurasi. Azaba ari kwa gatanu. Tuzagitangira saa 12. Ni igitaramo kandi ni n'inkera. Ubundi mu Rwanda gutarama ni kabiri, twagize ibitaramo bibiri, ni igitaramo n'inkera. Tuzatarama kandi nanone twazike n'inkera. Nuko rero igitaramo cyacu gihagaze mu by'ukuri cyo turarikira buri munyarwanda wese ukunda amazina y'inka kandi ukunda umuco no kuzitabira icyo gitaramo kizabera muri Hilltop. Abadukurikiye bari kwibaza ngo kwinjira birasaba iki, aho bitewe n'ubuhanga buzaba burimo, ibiciro nimwaba mwarabigize hejuru cyane? Ibiciro byo urumva ni ibisanzwe, ntabwo birenga 10,000 kwinjira, ariko kandi turimo turabiganiraho na bagenzi banjye n'abafite 5,000 mu by'ukuri dushobora kuzagira imyanya tubagenera ntibazahezwe muri icyo gitaramo. Igitaramo rero turagitumiramo buri muntu wese n'ukuri bazaze gufatanya natwe. Amatabure ahari ni 10,000 kwinjira. Urakoze cyane. Amatabure nayo arahari ku mugani wawe. Hari abantu usanga avuga ati ntabwo nshaka wenda abantu nicara nawe, ufite ekipe twazanye, twarayateguye ayo matabure. Hari tabure imwe izaba yari 200,000. Iyo tabure y'200,000 umuntu azaba yemerewe gutanga komande y'icyo ashaka, cyaba icyo kunywa cyangwa n'ikindi. Izaba ari abantu bangahe? Izaba ari tabure y'abantu 6. Hanyuma rero dufite nanone tabure ikurikira 100,000.
tukagira n'indi tabure y'ibihumbi 60. Dufite ibihumbi 60, 100 n'ibihumbi 200. Muri iki gitaramo rero dufite abantu twatumiye, harimo Minisiteri y'Umuco na Siporo kandi zabihari. Twatumiye inteko nyarwanda y'umuco n'ururimi, nabo bazaba bahari barabitwijeje. Twatumiyemo komisiyo y'igihugu y'itorero, barabitwemereye nabo ko bazaba bahari, ndetse kandi hatagize igihinduka uretse ko ntacyo twizeye kizahinduka, Bamporiki Edouard nawe ashobora kuzaduha ikiganiro kuri uwo munsi. Tuzagira rero n'ikiganiro ku nkomoko y'inka mu Rwanda, imyitire y'amazina yazo, ndetse kandi tuganiriza abanyarwanda ku mugendo wo korora inyama. Mwabyumvishe inshuti bakundira Iyobokamana TV. Igitaramo kizaba ku itariki 31, azaba ari kuwa gatanu ku isaha ya saa 12 ni hariya muri Remera muri Hilltop Hotel. Mu by'ukuri urebye ubuhanga bafite, urebye ikigano kiza tugiranye rwose, nanjye nzaba mpari no gutavuza, nanjye nzaba mpari n'abandi bantu bose ndabashishikariza kuzitabira iki gitaramo. Hanyuma murabona Gatete yigeze gukomora ku nganzo ye, na ya yindi yose azayivimuzi noneho kuri uwo munsi ni ibitangaza gusa. Barwigereza bazaba bavuza umwirondoro, mbega kizaba ari igitaramo, hazaba harimo n'igisoro. Tuzashyiramo ibisoro byinshi, n'abasaza bakumbuye gukina igisoro rwose tuzaba twabageneye ameza bazakiniraho igisoro, hazaba harimo n'imikino n'imyidagaduro. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, nk'uko twababwiye nyine twari twabasuriye iriba ry'umuco nyarwanda, twabasanze aho bakorera, batubwira byinshi, tuganira byinshi ku muhamagaro wabo. Bamwe muri bo bajya babirambura bakabivimuzi. Turabashishikariza kuzakurikira iki kiganiro ndetse n'iki gitaramo mukazakitabira. Murakoze cyane, turabashimiye cyane kuba mwakwitabye rwose. Murakoze cyane. Mpore wararaye, mpore wararaye, gukundana mbyane muvuze mundu agore bamakasho muganuruye. mpore wararaye, mpore wararaye, kumbuye zazo zirarazitende gikondo gikangaza turi mu marembo. mpore wararaye, mpore wararaye, imfizi yanjye rwivugira mu gituza, gituma nyikunda yananiye abagamba. mpore wararaye, mpore wararaye, baramumbyani mu umuhungu rw'abagore, bakaba bakwifatira gatara tuza